Salamu Meri, wakwibariza se? None urabona njye ndi umunyeshuri, sibyo? Ariko nimba bimereye nabi, sibyo? Shaka wowe wanifubitse pe. None akantu ashaka kwibariza, nkabwiraga ngo undangire ahantu nakora indaya hano hafi aha ngaha. Mwese kwibisetsi nk'ibyo. Ntaho namenya. Ntaho namenya. Sawa. Ese aha hafi aha ngaha muri izi karitsiye cyangwa muri izi nce, ahantu wandangira indaya? Oya, nibyo eh? Nawe uranyumije none. Oya, nibyo. Se koko ko mbona uri umusore mwiza, uri umushaka indaya ku mazu iki? Ese ninteze buno bukobwa bwa hanze buriyemererega. Uriyemera se? Urashaka indaya ngo uyimaze iki nyine? Nanjye byo mbaza. Urabona ko kumbe bitanye icyo Uransekeje mu bintu biba. Mwese sibyo? Indaya y'iki gihe iramutse kumubonanye ikaguceba ijosi cyangwa ikaguca urwembe, wavuga ko iyo ndaya uyimaze iki? Nayiha amafaranga yanjye n'ubundi. Atanga angahe? 2000. Ya musore, uyu mwana nta kintu nagusubiye, gusa uranseka. Simba sister, wakwibariza se? Ndi mushya hano muri karitsiye. Oya nyine, ni ukugira ngo mwibarize akantu gatoya nyine. Urabona imbeho yabaye danger hano hantu, si byo? Uri kubana nawe se? Ewa, ndashaka ikintu kinshyushya tu, ariko akantu nashaka kwibariza kugira ngo nyirangire ahantu nakora indaya. Bakora indaya? Eh. Mu kabari hano. Haruguru aho ngaho. Aya, kanze ndebe. Gute? Kambaze n'umusista. Umusista, wakubaza se? Kano gace ntabwo mazi neza, sibyo? Hano urabona imbeho yabaye danger, sibyo? Numvaga nshaka kwipfumbatira indaya. Hari ahantu wandangira ahantu nakora indaya hano hafi aha? Utansubize se? Ntacyo, kamwihore. Umupatiro, umupatiro.